Bakunzi ba Ngoyi, mwaramutse. Ubu ndi kurya ku bikomoka ku buhinzi, kugira ngo murabibona. Iki ni igisheke. Gusa uyu munsi, nk'uko mubimenyereye, ntabwo aricyo tugiye kuvugaho. Tugiye kuvuga kuri superstar. Iyo bavuze superstar, ubundi wowe wumva iki? Wumva nde? Michael Jackson, Jason Derulo, cyangwa wumva B-Threy? Wumva Bushali, wumva Bruce Melody, cyangwa wumva Chameleone muri Uganda? Ushobora kuba wumva Dadju mu Gifaransa. Gusa iyo bavuze Angel Superstar, wumva chairman. Uyu nta wundi, ni chairman wa FPR Inkotanyi. Nibyo, ibikorwa bye birivugira, bimugira Angel kuko bimurengeje kuba superstar, ari ku rundi rwego. Uyu ntafatwa nk'umuntu ku Banyarwanda. Uyu nguyu bamufata nka marayika cyangwa se intumwa y'Imana yo hejuru mu Rwanda, ije gucungura Abanyarwanda uhereye mu mwaka w'1994. Nibyo, wumvise neza, ni mu mwaka w'1994, ubwo aya makuba yazaga cyangwa se izi ngorane, jenoside nizo mvuga. Abanyarwanda baratitiye, barahungabanye, bagira ikibazo gikomeye, bumvaga yuko birangiye. Nyuma yo kubura ababyeyi b'ababyeyi bacu, tukabura iterambere ryariho icyo gihe, nubwo ryari rikeya ariko twararibuze, gusenyuka kw'amashuri, ibitaro, kubura ba sogokuru na ba marume na ba data wacu, Inkotanyi ntizabyihanganiye. Zaje vuba vuba, zikora vuba vuba kandi zikora ibikwiye mu gihe gitoya. Ibikorwa birivugira. Ba babyeyi bacu barokotse, iterambere bari kurisingiza: imihanda, ibitaro, amashuri, ibibuga by'indege, yemwe n'iby'imyidagaduro yarabitugejejeho. I Rubavu aradukundaga. Umupaka wacu uri mu mipaka ikomeye muri Afurika ndetse no ku isi kandi ugendwa. Ibyo ni chairman, tubikesha chairman nabo bafatanya mu kungurana ibitekerezo muri FPR hamwe n'Inkotanyi. Natwe nk'urubyiruko turiteguye, twiteguye kumutora, nako twarabirangije. Ubu uretse itariki ibura kugira ngo dutere igikumwe, ibitekerezo bye byaratowe. Kuri telefone yanjye maze kwihindura kuri lisite y'itora, nkurikije aho ndi ku buryo ntazakererwa. Nabikoze, nawe wabikora: *169#, ubundi ukemeza, ugakurikiza amabwiriza, ugatora Angel Superstar. Si umuntu gusa yakoreye neza, n'inyamaswa yazikozeho. Ingagi zirusha umwanzi agaciro. Niba uri muri FDLR wanze gutaha, ingagi irakubita. Birababaje, biteye agahinda kubona inyamaswa y'u Rwanda ikurusha agaciro, uri Umunyarwanda watanye kubera amafuti yawe. Ndi wowe nagaruka ngasaba imbabazi. Amanama twakira mu Rwanda yacagamo, yemwe amarushanwa twakira ya basketball, ni ukubera chairman.